action. Ariko mwana ko ndi kubona papa wawe yatinze kandi adakunda ibiryo bibaze buri biri bugende. Umwanse nandiya. Yatinze noneho arasanga ibiryo byavije kandi byaza na mucaka kumushyigira ku meza ataraza. Amazina yanjye bisanzwe niswe n'ababyeyi Nkurikimana Josué ariko amazina abanzi mu byerekeranye n'imikino turi gukina ni Gakara. Muri groupe yanyu izina rya groupe yanyu ni irihe? Groupe yacu yitwa Gisenyi New Comedy. Gisenyi New Comedy. Muri iyo Gisenyi New Comedy wowe uruhare rwawe cyangwa ushinzwe iki muri groupe? Murakoze muri groupe yacu ndi perezida wayo. Rero ni njye wishinzwe ndetse ni njye wihagarariye ibintu nyinshi. Okay, no umuntu abakeneye yababona he? Eske mukoresha imbuga nkoranyambaga mukoresha izihe kugira umuntu igihe abakeneye akaba yababona? Okay, murakoze. Abashaka kudukurikirana tukoresha imbuga cyane, ushobora kujya kuri YouTube wadusangayo, wajya kuri Fibi wadusangayo, mbese ahantu wajya wadusangayo nta kibazo, kandi wasanga ibintu byacu bizima byiza pe. Sawa, murakoze cyane. Murakoze cyane nawe.